Wiriwe neza? Mwiriwe, mwiriwe neza. Njyewe nitwa Aldo. Ese ni wowe mwarimu Denise njya mbona kuri social medias? Yego, nitwa Denise, ndi umwarimu w'Ikinyarwanda. Ah, wigishiriza he? Amasomo yacu ni kuri Tea House i Remera. Ufite abanyeshuri bangahe? Oh, ubu mfite abanyeshuri 15. Yego. Ese harimo abanyamahanga? Yego, mfite abanyamahanga, mfite Abanyarwanda, kandi mfite abana. Bose ndabigisha. Yego, nanjye mfite umuvandimwe wanjye uba muri Canada, arashaka ko wamwigisha Ikinyarwanda. Oh wow, umuvandimwe wawe atuye Canada? Yego. Ah, arashaka kuza mu Rwanda cyangwa arashaka kwiga online? Arashaka kwiga online. Nta kibazo kuko twigisha online kuri Zoom cyangwa kuri WhatsApp cyangwa Google Meet, byose birashoboka.